ikintu bita abagore, ikintu bita abagore bro. Party after party after party after party, we don't want peace anyway. Mubirwaniremo intambara nirangira muzatubwira ibyo mwagize gute. Unde kagira ati muvande, inama nakugira niba waraguye cyangwa waraguye mu ikosa hagarara kigabo, ureke kwandavura ejo utazisanga wicuza. Nta mugabo udakosa, tubyubakireho. Ntabwo dukwiye kubakira ko munsi y'umukandara ibintu biba bikazeho. Ya rwose nkubwiza ukuri, nimba ari ikintu kigushyira hasi imbere y'ibindi byose, ni abagore mu bafollowers, abatwita ngo ni abafollowers, ni abashungerezi, ari nabo benshi n'abakunzi. Iyi tweet koko yitwa ngo yasabe umurungi. Ibihe byiza nshuti mwese mwamaze gukanda subscribe kuri Van Pro, nimugubwe neza, nimugira amahoro y'Imana. Nje muri iki gitondo ngira ngo tuganire ku nkuru mbonye y'umuntu navuga ngo utari inyangamugayo, azindutse tweetinga kuri X wiyise Sabe, wiyise Sabe umurungi. Uyu muntu ndagira ngo Banyarwanda tugire icyo tumuvugaho, kuko murabizi hari saga zagiye ziba hagati ya Yago ndetse nabo Yago yita abamwanga, bigendanye n'uko yagiye abona hari abamurwanya bagiye batandukanye. Ibyo ritubigarukaho, murabizi ko twabivuzeho inshuro nyinshi muri iki gitondo. Ubundi ninde muntu ukiryamye? Ku muntu ukiryamye ntago nta kintu mvugana nawe. Ubu ndavugana n'umuntu wabyutse wageze ku kazi, ariko nkagira ngo mwapudetinge akora akazi ariko anatekereza uburyo cyitwa haranira ngo urubyiruko rwacu rukure, cyangwa se rubyiruke ruzira amatiku, ruzira umwiryane, ruzira amoko, ruzira byinshi bigiye bitandukanye byatuma umuryango nyarwanda wisanga mu makimbirane. Kuko twaje gusanga amakimbirane niyo agenda akura akaba yageza n'igihugu mu bintu bibi cyane. Isi u Rwanda rwari rurimo muri 1994 uba ariyo rurimo, ubu ruri mu isi noneho iri digitale, ku buryo bishoboka ko no kuri social media inzangano zahabibwa. Kuri social media umuntu ashobora kwifashisha platform akangisha abantu abandi, ibyo ni ibintu bishoboka. Icyiza ni uko ubuyobozi dufite buba bureberera hafi, bucungira hafi. N'ibi bintu rero tuba dukwiye kubyamagana. Nk'ubu ngubu umurungi Sabe arifashe aratwitinga ati uyu nyarwaya Innocent uzwi ku izina rya Yago, bitewe n'uburyo ari kugenda nsebya ku bintu ntakoze, atumiye ngiye kwerekana ukuri kose. Wow, arangije hasi ati muzi n'ibindi muwe mukora follow, ndaje mbereke Yago wagumuye urubyiruko. Aha, wibaze iyo Twitter yasabe umurungi. Commentaire rero z'abagiye bamusubiza nabo batwitinga narizo ntasoma ngewe n'undi munsi, cyane cyane iyo mbona irimo ibintu bya ibintu bivuga kuri leta, ibintu bya politiki, reka n'undi munsi. Hano hari uwo wita Braze 250 ayisa twitinga avuga hanyuma se ubwo amaherezo tuzafata ibyande tureke ibyande. Aha, ubu ndi kugenda ngaruka kuri tweets z'abantu bamwe na bamwe. Nawe urabizi ko ayaya iyi ngiyi irimo ibitutsi birimo ishego, ntabwo nayisoma irimo ibitutsi, ntabwo nayisoma n'undi munsi. Reka ahubwo iyi tweet y'uwitwa Kabos aragira ati nyabona ibyo mwabihagarikiye aho, ko tumaze kubona ko aho biganisha atari heza, kandi ubwo mwakwanga kumva inama zacu nk'abafollowers banyu, natwe ubwo tuzima amatwi imiborogo yanyu murimo mugawa mu nzobo muri gucukura burani kwashatse kwandika. Abandi bati big energy get up get top shata ibintu nk'ibyo. Sasa rero hano uwitwa Nam Dominique yagize ati man ubuse koko ibintu biki biri mu rugiko rwo mu Rwanda, musigeho zira n'indwara zo mu bitekerezo afite uyu saravugandera. Reka twikomereze turebe.
uwitwa Yusirip icyo nzi nawe uramusanga Yuji nabo ndabona kizo idrapo rya Yuji uramusanga Yuji yes ibyanyu mu bikemurire yo tu kuko ndumva tugiye gutangira new scene rekanera gatebe niyumvire uyu nawe aterekanera gatebe ngira gute yes rekanera gatebe niyumvire ubu nawe ati nuko sha uraje catfish we ahubwo hama hamwe ushye yago ninakorwaho sabe we banza wikure mu ngaruka z'ibyaha witeye ahubwo ahubwo se nyuma yo kuvunika warakize wow ubwo byibura ashoje situvuye ko ashinyagura gase ashinyagura nawe ntago yaba ari umuntu wifuza amahoro oya banza ukiri iyo mvune sabe urumuhemu njyewe naragufollowinguye mana yanjye ibaze nk'ibi bintu koko banza ukiri iyo mvune y'ubuhehesi ugarure n'umugore wawe univuze iyo mitezi wa mugaho izina rya Yesu mbega ibintu mana y'amahoro aha noneho witwa Nkurikimfura Olivier aragira ati Karibuni bro ubwo murangira bitsiyeri abe hafi biba ngombwa nawe agukubure ngwino mutubihirize showbiz nyine ariko uzirikane ko RIB Rwanda yiteguye neza kuzatumenyesha iyi mikino muba murimo ngaho yes kabisa yunguwe arimo neza party after party after party after party we don't want peace anyway mubirwaniremo intambara nirangira muzatubwira ibyo mwagize gute mwakuyemo wow uyu mutipe rwose arimo neza hano hari wanditse ngo ariko sabe nawe se ugiye kumera nkawe ndetse nabandi mujye mukora kinyamwuga wana mureke ihangana muri social media Thierry Buranga akagira ati nta follow ukwiriye yago ni wiha ibyo guhangana sasa kakubayeho uko kuri ninde wari warakubujije kuvuga uwitwa Shimimana Didas yatwitinze avuga ngo kera bavugaga ko abagore ari bo bagira amatiko ariko aho bigeze abagabo nibo bayegukanye ibaza umuntu w'umugabo wubatse kumva ko ukwiriye kwibera mu matiko no guhangana na mugenzi wawe ibyo byakugeza kuki mwakoze byabateza imbere mukava mu bujajwa iyi showbiz murayangije neza neza undi akagira ati muvande inama nakugira niba waraguye cyangwa waraguye mu ikosa hagarara kigabo ureke kwandavura ejo utazisanga wicuza nta mugabo udakosa wikumva kuri umwere ejo utazaseba shikama uve mu matiku dore ko bavuga ko wubatse va mu bagore ahubwo shikama ukore uyu nguyu ni nkunda Rwanda noneho ryewe reka ni nsoreze kuri tweet ivuga ngo sabe azi kwandika neza ikinyarwanda ntiyakwica imyandikire y'ikinyarwanda nkuko uri kubikora isabire flow ibindi ubiharire ba nyirabyo aha shukurani we reka tubari nawe dusorezaho ubundi nkore comment nke cyane sabe if you are a professional news reporter leave them time we answer them we wait your story your help for citizens please undi ati dukore follow kugira ngo duhe ubusutwa bwije nkoze icyo aragira ati rwose ariko intambara muri kurwana mbona muzayitsinda mwembe agakecuru gahaze agakina n'imyenge y'inzu ni byinshi ni tweet nyinshi zagiye zitwitinga ariko reka mbabaze muri comment iri mumbwire uyu ni umurungi sabe cyangwa ahubwo ni umuntu waho wa fake wiyongoje gukrea twitter kugira ngo akomeze ashyushye imitwe y'abanyarwanda kuko ngira ngo comment mwagiye muzibona zigeze ngenda zigaruka inshuti muri kunkurikira reka mbibutse ko bano bantu ari yago afite abafollowers benshi kandi bamukurikira ari sabe afite abafollowers benshi kandi bamukurikira muri abo bafollowers harimo abashungerezi n'abakunzi cyo tujye tukemeranya mu bafollowers abatwite ngo na bafollowers harimo abashungerezi ari nabo benshi n'abakunzi iyi tweet koko yitwa ngo ya sabe umurungi mu by'ukuri iyi ni tweet ya nyayo
nge icyo ndi gusaba yasabe murabiza ari rwariye yimereye nabi yakabaye kesa swakira kandi cecekera ko nabonye guceceka ariko kurwana neza anyway guceceka niko kurwana neza urabyumva neza ariko iyo bigeze aho abantu batangira kujya bakereye ama account bakuyitirira bagaragaza ngo ugiye guhangana na yagongo bikinga kwishye ibintu byinshi bishobora kurangira bangije isura yawe ahubwo bishobotse sabe wazana ugatwitinga ukababwira ko ukavuga ko barimo biyitirira account yawe yewe izina zifashe nka fake news sabe reka mubwire ngo iyiteho urebe ko wakira kandi imana ikorohereze pe imana ikorohereze tunasengera na yago ahari imana imufashe mu byarimo gukora murambike hasi ibintu byo guhangana murambike hasi ibintu mwita ngo ni amatimu murambike hasi ibintu byo gufanana mu mafuti oya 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 mushaka ukuntu mwakwiyunga abantu b'imana ibintu byo gupfa umugati hari byo twitaga kera tukira abana ngo ni homba ni homboka se sabe ujureba platforms zawe amafaranga zikwinjiriza ku kwezi homba ni homboka se nyine bihombe birangire urangire pepe nkuko nahoze numva Bosco Empire akora ikiganiro avuga ati nuko abantu barangira kandi koko buryo reka mbabwire iyo winjiye mu matiko ntiwite ku musaruro w'ibintu byibura umaze kugeraho ntiwite ku izina ryawe urarangira pe so rero sabe mwana wa mama reka nizere ko atari wowe ahubwo ari fake news ari umuntu witiriye account yawe kuko ntekereza ko utata umwanya sabe ntiyata umwanya ngo agiye gutwitinga ibintu nk'ibi like biramutse ari byo waba ufite mind iciriritse bya hatari nayago mubwira ahantu hari ibintu by'amatiku abireke wakore tu wakore abanyarwanda yago baragukunda kura amatiku ntuyiteho none abazajya batikuza ubwo inzego zibishinzwe nazo zizajya ziba zibiri kubireba ngayo nguko rero sabe nawe imana iguhorohereze ukire mana yo mu ijuru nimba hari n'ibintu by'amatiku agiye urangwaho zibukira shyiraho akadomo zibukira ahubwo kora va hasi urwego wari ugezeho birakenewe ko wanarurenga ibintu bikagenda neza cyane kandi nyine burya ngo iryamukuru nizinduka riba ryagiye kureba abanyarwanda ikintu bita abagore ikintu bita abagore bro nahoze ndeba ikiganiro ku ikaze TV Rwanda Pastor Claude agira ati munsi y'umukandara biba bigoye ntago apfa kubona umuntu uba inyangamugayo ijana ku ijana nta n'uwapfa gutera undi buye ariko se tubyubakireho ntabwo dukwiye kubakiraho ko munsi y'umukandara ibintu biba bikazeho ya rwose nkubwiza ukuri nimba ari ikintu kigushyira hasi imbere y'ibindi byose ni abagore abakobwa indaya zigushyira hasi neza burundu ukarangira ntibazongere no kumenya ko wari uhari ko ugize kubaho ukibagirana neza burundu so keep careful ibintu bikomeze kugenda neza cyane yaba wowe yago yaba sabe yaba n'abandi ba influencers ndetse n'abakorera kuri social media bagiye batandukanye nimwirinde nimurinde amazina yanyu yongere mbigarukeho mukunde umurimo mukunde igihugu mukunde umuryango nyarwanda mwubahe ikiremwa muntu cyose bizatuma ubuzima bwanyu burushaho gutera imbere kandi ejo hazaza ni heza soje mbashimira ndivani pro nimugire impagarikiye n'ubugingo cyaho